Shalom shalom mwene data. Yesu nashimwe cyane. Ngufite inkuru ngufitiye ni inkuru igira iti Yesu Kristo aragukunda. Nukuri uri umwe mu bantu Imana ikunda. Ushobora kwibaza uti ese Imana irankunda inkunda ite niba ndi guca muri bino bibazo bigiye bitandukanye kuko Imana irankunda? Oya, Imana iragukunda. Uri w'agaciro kenshi cyane. Uri w'agaciro kenshi cyane. Kuko mu bo Kristo yapfiriye nawe uri mu bo Kristo yapfiriye nanjye ndimo. Ibyo bisobanuye ko urukundo rwayo rutugeraho twese. Ariko icyo Imana yifuza ni kimwe. Irifuza ko twarushaho kuyegera. Irifuza ko nawe ukivuruguta mu byaha warushaho kuyegera. Nta kindi. Ntabwo yifuza ko wapfira muri ibyo byaha. Yesu arifuza ko wazaraga ubugingo buhoraho kuko nibwo yadusezeranye. Nicyo cyanatumye apfa. Nicyo cyatumye apfa ku musaraba kugira ngo umwizera wese azabone ubugingo buhoraho. Mbese ubwo bugingo urabwizeye? Mbese ubwo bugingo urabwishimiye? Nta kindi rero yifuza. Yesu arifuza ko wamwegera, wakwemera ugaca bugufi hanyuma akakweza. Ikindi kandi nakwibutsa, iyo dusomye ijambo ry'Imana muri Yohana ibice 10 ku murongo wa 9, usomye icyo gice cyose urabona inkuru Yesu uburyo yavugaga. Ari kuvuga ku bijyanye n'umujura. Aravuga ngo nta kindi kizana umujura uretse kwiba, kwica no kurimbura, ngo ariko ngo jye naraje ngo zibone ubugingo bwe. Yesu Kristo yaraje kugira ngo intama zibone ubugingo bwinshi. Yesu yaraje kugira ngo tubone ubugingo. Yesu yaraje, yarapfuye kugira ngo tubone ubugingo, kugira ngo umwizera wese azabone ubugingo. Rero Imana yo mu ijuru, mu bo yatekerezaga cyangwa se mu bitekereza nawe urimo. Bishatse gusobanura ko nawe uri umwana w'Imana nk'uko nanjye ndi umwana w'Imana. Imana ikugirire neza, Imana ikwishurire. Gusa nashaka kukwibutsa ko urukundo rw'Imana ni rwinshi kuri wowe. Unasubije amaso inyuma ukareba, birashoboka kuri guca mu bintu bigoranye cyane muri kino gihe, ariko ibyo ntabwo bikuyeho ko Imana igukunda. Unasubije amaso inyuma urabona hari byinshi Imana yagiye ikurinda, hari byinshi waciyemo bigiye bitandukanye, ariko Imana ibyo byose yarabikurinze. Bisobanuye ko hari urukundo rw'Imana. Ibyo rero ntibiguhuma amaso igira gucamo muri uno munsi ngo biguhuma amaso ubashe kwibagirwa urukundo rw'Imana. Imana iragukunda, irifuza ko wayegera, irifuza gukorana nawe ibyo ubutwari, yiringiye kandi uyizeye. Habwa umugisha, Imana ikugirire neza. Shalom shalom.